Nshuti muteze amatwi radio Urumuri, dukomeje kubaha ikaze tubifuriza kugubwa neza n'ibiganiro twabateguriye. Ubu ngubu tugeze kuri ya saa nyine twababwiye dufite ikiganiro dufitemo ndetse n'abatumirwa. Ikiganiro cy'uyu munsi kiribanda ku ngaruka zigera ku imiryango ituraniye imipaka mu gihe ibihugu bijyanye amakimbirane. Turavuga nyine ku bibazo, ibi ni ibibazo bigaragara cyane mu Rwanda, aho abaturage benshi baturaniye imipaka, yewe n'abatuye kure y'imipaka bagerwaho n'ingaruka zo hagati z'amakimbirane hagati y'ibihugu duturanye. Uyu munsi rero nkaba afite nyine nkuko nabivuze umutumirwa uri muri Afrika y'Epfo, muri South Africa. Nkaba ngira ngo muhikaze atubwire ukuntu icyo kibazo cyayo makimbirane kizo ngaruka zitiwa nayo makimbirane y'ibihugu biduturanye, ukuntu acyumva, ukuntu cyamugezeho, ukuntu kimugera ku mutima, akaba rwose yemeye kuza kutuganira kuri icyo kibazo. Atubwire nyine aho ahurira nacyo, hanyuma asuhuze n'abatwumva. Ijambo ni ryawe, watwibwira noneho ugasuhuza n'abumva radio Urumuri. Murakoze cyane kumwisha jambo bwana Aloys. Ndabasuhuza nkasuhuza abakunzi ba radio Urumuri, ndetse nkanabifuriza umwaka mushya muhire, bakomeze kumererwa neza. Uyu mwaka mushya wa 2019 uzatubere twese uw'amahoro ndetse no kwiteza imbere. Nitwa Salim bavuga menshi, nkaba ntuye mu gihugu cya Afrika y'Epfo, mu mujyi wa Cape Town. Murakoze cyane kuri iki kiganiro rwose, ikiganiro cyiza mwaduteguriye. Nkaba numva mfitemo ijambo nabwira nkomoka mu Rwanda, nkakomoka ku mupaka, tugira abantu bo ku mipaka cyane iyo habaye ubwumvikane buke hagati y'ibihugu byombi, bitugiraho ingaruka zikomeye cyane. Nshuti muteze amatwi, ubwo nyine umurongo ntabwo ari mwiza cyane, utuma tuvugana na South Africa, ariko mwihangane tusubize ijambo mugenzi wacu Salim. Niba umurongo ubungubu ahari turakumva neza, wakomeza aho wabugeze. Very perfect. Gisenyi neza ku mupaka muri komine yitwaga Rubavu, aho dukomoka. Kuva ku nzu ya data aho navukiye nambuka ku mupaka, nkagenda n'iminota 15 n'amaguru. Hombi bafite abavandimwe hakurya y'umupaka, hari bagiye bashingirwayo. Hari abakobwa twagiye dushaka b'abakongomani baba hino y'umupaka, kandi igihe cyose twabayeho neza bahiza. Yewe byageze naho imipaka, igihe umuryango CPG ugikora rwose, imipaka yafungurwaga kugeza saa 5 za nijoro, ukaba wibereye hirya cyagera nijoro ugata cyangwa se ukarara. Twumvaga rwose ko ari mu rugo, byaradushimisha. Murazi neza ko mbere ya 1980 gutya, amashuri yisumbuye mu Rwanda yari make cyane. Amashuri yiyongeye, wenda navuga muri za 80, amashuri y'ababyeyi atangiye kwemerwa. Ababyeyi bakubaka amashuri, izi za ikoro, niho amashuri mu Rwanda rwose yiyongereye. Mbere ya za 80
amashuri yari mbarwa, abanyeshuri bigaga segonderi rwose bari bake cyane. Twebwe ku mipaka rero uburezi muri za segonderi twajyaga kwiga hakurya y'imipaka. Abatarashoboye kubona amahirwe yo gutsinda ikizamini cya leta ngo bagiye kwiga amashuri yisumbuye, kwa mashuri yisumbuye yari make cyane. Ni ibigo bike by'abapadiri by'abihaye Imana byari bifite za école secondaire. Ubwo rero imbaga y'abanyarwanda hose atari natwe gusa twari dutuye ku mipaka, nabo hagati mu gihugu barambukaga bakaza bagacumbika ku Gisenyi, abandi bagacumbika Igoma, abandi za Cyangugu, bakajya kwira za Bukavu, za Buvira. Twabanye neza n'abakongomani twigayo. Njibuka ko segonderi nkiga Gigoma mu gitondo nkambuka nkajya kwiga, amasaha yo kwiga yabarangiye ngataha nta nkomyi. Twarahahiranaga yewe twari bamwe. Ibyo bintu rwose byarakomeje, turashingirana, dufite imiryango. Nge turi kuganira ahangaha, data afite umugore muri Kongo, afite urugo mu Rwanda, mfite abavandimwe ba mama wacu baba muri Kongo, ni abakongomani. Urumva rero iyo haje amakimbirane nk'ayo ngayo hagati y'ibihugu, imipaka igafungwa, bitugiraho ingaruka zikomeye cyane. Nta ushobora kujya gusura undi, ntibashobora kuza kudusura, ntidushobora kujya kubasura, sinabatabara ntibaza kuntabara. Urumva politike rwose yo kubana neza y'igihugu n'abaturanyi, abaturage natwe tubyungukiramo, kuko bitsura umubano, tugahahirana, tugashakana, biradufasha cyane. Muvandimwe bavuga menshi, muvandimwe Mugisha bavuga menshi nako. Reka rwose icyo kintu ntabwo ari umwihariko waho hariya iwanyu gusa. Nanjye uri kukubwira nturuka hafi y'umupaka iwacu kavukire, ni Icyangugu. Twajya gucuruza turi abana, twajya gucuruza ibintu i Bukavu, tukagera za Uvira. N'abanyekongo, isoko ry'iwacu ry'Ikamembe ryatungwaga abanyekongo barimo imiryango yacu. Iyo yazaga mu isoko akahurira n'umusore, wenda iyo yabaga ari umukobwa w'umuzayiri w'umunyekongokazi, akahurira n'umusore, bakaganira. Icyo gihe barashyingiranwaga. Umuhungu nawe yagiye Bukavu yahura n'umukobwa mwiza w'umuzayirwazekazi, bakumvikana. Twagiye dukora amakwe menshi ameze atyo, ugasanga hari ba nyirasenge bari hakurya, abandi bari hakuno. Ibyo ni ibintu byagiye bibaho vuba ahangaha, ariko hari n'ibindi bya kera ngiye kuvuga mu kanya kugira ngo nsobanure gatoya amateka y'u Rwanda n'ibihugu bituranye narwo, nabyo bigaragaze ubundi buryo abanyarwanda twagiye tugira imiryango hakurya no hakuno, kugira ngo abatwumva, abaduteze amatwi batagira ngo ni ikibazo cyoroshye cyangwa se ikibazo cy'abantu bake. Ntabwo ari ikibazo cy'abantu bake rwose, habe na busa. Ni ikibazo cy'abanyarwanda hafi twese. Usanga dufite imiryango hakurya y'ibihugu, hakurya mu bihugu duturanye. Reka rero tubanze twumva akaririmbo, kuko mugenzi wacu Emmanuel ngira ngo yavuye ku murongo. Mbanze nawe mugaruremo kugira ngo iyo ntangiriro y'ikiganiro cyacu nyikore neza, nawe turi kumwe.
Shuti muzeza amatwi radio Urumuri, tumaze kumva aho mugenzi wacu nshimira cyane ukuntu atwibwiye, ukuntu atubwiye uburyo icyo kibazo kimureba we n'umuryango we, kandi ko kuba u Rwanda na Kongo bigira amakimbirane ko ari ikibazo ku miryango ye. Iyo ndorerwamo rero ni uburyo bumwe bwo kubona uburyo imiryango yagiye icikagurika kandi ikagira ibibazo bitewe n'amakimbirane. Ariko si iyo mpamvu yonyine yo kuko bigitangira ntabwo byaturutse ku guhura kw'abantu gusa, kuko ubundi yego nicyo kintu gisanzwe mu bihugu bituranye. Abantu baragenderana bakambuka imipaka, bahura bagakorana imiryango, ariko ibyo ni ibintu bisanzwe ku bihugu byose. Ariko u Rwanda no n'akarere k'ibiyaga bigari ibyo bifite umwihariko, kuko kera abakoloni bataraza, ibihugu byacu bitaragira abakoloni, u Rwanda ntabwo rwanganaga kuri yarungana. U Rwanda rwari igihugu kirekire, igihugu kigari, cyagendaga muri Tanzania kikagera kure rwose. Hari intara nyinshi za Tanzania ubu ngubu, ariko kera zari u Rwanda. Hari intara nyinshi z'u Buganda zari z'u Rwanda kera, na Kongo nayo nuko. U Burundi nibyo ntazi neza, ariko nabyo byanze bikunze nigeze kumva ko harakarwa ngo u Rwanda n'u Burundi byaburanaga, byanze bikunze nabyo uko kugabana gukata imipaka bigomba kuba nabyo n'u Rwanda n'u Burundi nabyo byabigizeho ingaruka. Ibyo rero ni ibintu byabaye mu mwaka w'1984. Hari inama yabereye mu Budage ahitwa Berlin. Iyo nama niho ibihugu by'i Burayi byavuze biti reka tugende tujye mu mahanga, mu bihugu bya Afurika bitaragira ku majyambere, tujyeyo tubyigisha amajyambere. Nuko mbere yuko baza gukora ibyo bikorwa, babanje kujya bohereza y'abantu nyine bajya gutata kureba izo ntara. Nuko abantu benshi bagiye b'abazungu, abadage, Autrichiya, abantu batandukanye bagiye baza boherejwe n'ibihugu byabo kugira ngo barebe akarere k'ibiyaga bigari ukuntu kameze, abantu babamo uko babaho. Bamaze kumenya amakuru yose y'ukuntu muri Afurika tubaho, cyane cyane yari mu biyaga bigari, nuko bicaye mu nama bafata amakarita. Noneho ibyo ibihugu bimwe by'u Burayi, ibya Amerika birahura bishyiraho imipaka ya Afurika bikurikije byakurikizaga inyungu zabo, inyungu z'ibyo bihugu. Ibyo bihugu rero bigabana binakata imipaka, ntabwo byigeze byita ku moko yari mu bantu cyangwa se ku miryango yari aha n'aha, kuko imiryango ubundi biranaruhije kugira ngo uzaca umupaka utagize imiryango ugaburamo. Niko byanagenze rero mu gihe abo banyamahanga, abo bakoloni, abo banyaburayi na Amerika bagabanye ibihugu muri 1884 mu nama nyine yageze, kuko ari mu mpera za 1984 bigera no muri 1985. Ibyo rero nabyo ingaruka zabyo nuko nyine zaciyemo imiryango, imwe ijya hakurya indi ijya hakuno. U Rwanda ruragabanuka rugira iriya mipaka tuzi ubu ngubu, bakataho intara nyinshi, zimwe ziguma muri Tanzania, izindi ziguma i Buganda. Igice kinini cya Kivu nacyo cyari u Rwanda, nacyo kijya ku ruhande rwa Kongo y'ubu ngubu. Iyo ni inkomoko ya mbere yagabanijemo imiryango nyarwanda.
inkomoko ya kabiri rero nayo yagiye ituma iyo miryango murumva ko yimwe imiryango igice kimwe kiri hakurya ikindi kiri no hakuno bakomeza kugenderana, bakomeza gusurana, bakomeza kuba umuryango usibye ko haba ari umupaka. Ikintu rero kibafasha nuko ibyo bihugu byombi byabana neza, kwambuka iyo mipaka bikaba byorohera ari abari hakurya ari n'abari hakuno. Icyo gihe ibihugu imiryango iragenderana, nk'uko ubuzima bukomeza mu miryango n'iri mu gihugu birakomeza n'ubundi n'abari hanze, hakabamo gushyingirana nk'uko mugenzi wacu bavuga menshi Salimu yatubwiraga, hakabamo guhana abageni, hakabamo guhana inka, hakabamo gufashanya muri byose. Murumva ko iyo haciye mu mpaka, noneho umupaka ntube ucyambukwa, biba ikibazo gikomeye. Hagire utekereza n'ubundi mu gihugu nk'intara runaka mu gihugu imbere, abantu baje bagacamo bakareba nk'umugezi bagakata, bagaho bati ntazagire wongera kujya kwambuka ngo ajye hakurya yuriya mugezi, ntazongere kugira n'uwambuka ngo ajye hakuno yuriya mugezi. N'ubundi ibyo bibazo byabaho, nuko rero byagenze. Ahubwo iyo bigenze bityo nyine nibwo abayobozi b'ibihugu bagomba kugira inshingano zo kubungabunga umubano mwiza n'ibihugu biri hakurya, harimo abantu bafitanye amasano n'abo hakuno mu gihugu cyabo, kugira ngo umubano mwiza noneho worohereze iyo miryango ituye hakurya n'ituye hakuno. Noneho umubano w'ibihugu byombi, nuko umubano w'ibihugu byombi ugira ingaruka nziza cyangwa mbi ku batuye hakurya y'umupaka cyangwa hakuno y'umupaka. Ibyo rero ntabwo ariko bikomeza kuba buri gihe. Mu Rwanda cyane cyane mu gihugu cyacu cy'u Rwanda, mu mateka cyane cyane ya vuba ahangaha, tuzi ko ubu ngubu igihugu cyacu gifite ibibazo bikomeye n'abaturanyi bacyo, akaba rero ari byo tugiye kurebera hamwe muri iki kiganiro nyine. Ubwo mugenzi wacu Emmanuel Senga yagarutse ku murongo, nawe ndagira ngo muhe ijambo asuhuze abatwumva, ndetse atubwire nawe niba icyo kibazo hari uburyo bwihariye kimugera ku mutima. Emmanuel Senga, ijambo ni ryawe. Urakoze bwana Royizi. Reka nsuze mugenzi wanjye bavuga menshi Salimu, mushimire kandi nk'uko abikoze kuba yaje gutanga uyu musanzu kuri radio Urumuri, kuko ni ikintu gikenewe. Abantu twibaza ibibazo byinshi kandi bamwe bagatinya kuba batinywa kubivuga. Ni ikintu cy'ubutwari tugomba kumushimira. Muti ibibazo ndagira ngo nihute, kuko buri gihe cyacu kiba ari gitoya cyane, ndagira ngo nihute mutiye iki kibazo cyo kugabanya imiryango cyawe nawe cyakugezeho rwose. Ndemeza ko cyagezeho, kuko bita umuryango munini cyane mu gihugu cya Uganda. Iyo harimo rero ibibazo nk'ibi ngibi, birumvikana ko tutabasha gusurana, tutabasha kumenya uko bimeze. Abo mu Rwanda nabo bamenye ko mu Uganda bimeze, hari abana bagiye kwiga nabo nzi niyo bagaruka mu biruhuko. Mbese ibyo bibazo birahari. Gusa icyo nashaka kwihuta ngeraho ni ikintu Salimu yavuze, kugira ngo kitubere urebye nk'aho twahera tureba kino kibazo. Salimu yavuze ibyerekeye CPGL, atubwira ukuntu hagati y'iwabo aho batuye muri Rubavu no hakurya Igoma bambukaga, papa akaba afite imbwa ebyiri. Ni ukuvuga ko igihe kimwe nk'uko yabivuze yigaga, papa akajya hakurya, akaba yasubiza hakurya inshuro nk'eshanu gatandatu karindwi mu munsi bitewe n'uko abishatse. Ariko ubu ngubu mutekereze niba barafunze nk'umupaka, papa we yaraye hakurya, hakuno baramuhebye. Icyo kintu rero cyari cyarabonye igisubizo mu rwego rwa CPGL. Buriya CPGL abantu batayizi baje nyuma bagasanga yarahagaze cyangwa se ikora gahoro gahoro,
hari ikintu kinini uriya muryango wari ufitiye akamaro kuri bino bihugu uko ari bitatu byacu, kandi byari bifitwe n'abaperezida batumvikanaga. Nicyo kintu gitangaza mbona ko yenda n'ibibazo turimo tuzabirangiza. Nta na rimwe Mobutu atabagaragaza hagati ya Habyarimana n'umuperezida w'i Burundi, usanga baterana amacumu hejuru ariko ntibibuze imigenderanire y'abaturage. Bikaba rero bivuga ko ikintu cyamara ibintu nk'ibi ngibi ni umuryango w'ibihugu. Ikibazo rero dufite ni iki hano mu Rwanda, ni uko noneho umuperezida dufite, Perezida Kagame, we ni umuntu urwanya imiryango yose, urwanya imiryango yose. Rwose ndagira ngo mbitsindagire, ntabwo ari umuryango umwe arwanya, ntabwo ari iki. Ibibazo afitanye n'ibihugu byose byerekana ko arwanya imiryango. Iyo urebye ibibazo afitanye na Uganda, muzi ko ari Uganda yamushyize kuri iriya ntebe, wumva ko arwanya East African Community. Iyo ureba ibibazo afitanye n'Uburundi, Uburundi bukaba bifitanye ukuntu bwumvikanaga na Congo, akaba kirimo agasigisi ka CPE. Ibyo ngibyo yarabijugunye, cyane cyane yajugunye ururimi rw'igifaransa kuko byabifataga nk'ibihugu by'igifaransa. Ibyo bintu byose iyo urebye rwose ikibazo dufite ubu ngubu, uko tuza kugera tukisesengura tukajya no ku bisubizo, ibibazo dufite muri kariya karere bituruka mu Rwanda, kandi bituruka mu buyobozi bw'u Rwanda. Yenda nabangarukira ngaho kugira ngo naza kugira ukomeza izindi ngingo, kuko ndashaka kuza kwerekana ukuntu kuriya ubuyobozi bw'u Rwanda mubona bubangamiye akarere bifite imvano, bifite n'ibisobanuro. Noneho kugira ngo uzarebe ukuntu wazabona umuti wa biriya bibazo, ni uko wemera ukajya kurwanya imvano n'ibisobanuro byabyo. Ubwo rero nimuze ko mu mwanya ndaza kubagezaho, reka mbe minihanga muri aka kanya. Urakoze Bwana Senga, nyine turaza kubigarukaho kuko turi buze kuvuga ku byerekeranye n'ibisubizo n'imiti ishoboka kugira ngo imiryango ituraniye imipaka irusheho kwisanzura no kugenderana no kubaho nk'imiryango nyine ari bafite ubumwe. Ariko nk'uko bivuze rwose, cyane cyane by'umwihariko imigenderanire y'igihugu cya Kongo, Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo n'u Rwanda, muri kariya gace ka Gisenyi, ubu kari Rubavu, kitwa Rubavu na Goma. Mutekereze imiryango ihari iri muri uriya muriro uri kwaka muri ibi bihe. Ibyo ni ikibazo gikomeye, ntabwo isanzure, ntabwo umuntu ashobora kwambuka. N'ugenda agenda atazi ko ari butahe. Biragoye kuba wakora ubukwe buhuje imiryango yo hakurya n'iyo hakuno. Ni ikibazo rero gikomeye. Ahangaha nkagira ngo nongere nca akarongo ku kibazo Emmanuel agaragaje cyuko atari abanyarwanda baturaniye imipaka gusa bafite icyo kibazo. Bwana Emmanuel Senga atatubwiye mu ijambo amaze gufata, ariko ngira ngo muvugire nizere ko atabimpora, nuko we kavukire ke n'imiryango ye iri hagati mu gihugu. Aho aturuka, aho akomoka ntabwo ari ku mipaka y'Ubuganda n'u Rwanda. Bigaragaza ko n'abaturage bari kure imbere mu gihugu hari uburyo amateka yagiye atuma imiryango yabo icikamwe ibice bimwe ikajya mu bihugu by'ibituranyi, indi ikaguma mu Rwanda, ku buryo ugiye kureba abantu iki kibazo kireba b'abanyarwanda wasanga rwose ari benshi cyane, hafi y'abanyarwanda bose. Kuki leta, abafite ubutegetsi batumva uburemere bw'iki kibazo? Ni ukubera iki? Icyo ni ikibazo gikomeye umuntu yakwibaza. Baramutse bumvise uburemere bw'ikibazo ku banyarwanda no ku miryango, bari bagombye kwitwara ku bundi buryo mu byerekeranye n'imibanire n'ibihugu duturanye. Nevuga mu kanya ku byerekeranye na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo n'u Rwanda n'uriya mupaka
imiryango ya bwana Abameshi Salimu ituraniye hariya bitari na kera cyane usibye ko nyine iyo mipaka abakoloni baje bakayica imiryango imwe igasigara i Kongo indi ikasigara mu Rwanda ariko yagiye yiyongera kuko ingoma zabanjirije mbizi ku bwa Kayibanda ku bwa Habyarimana kugira ngo kumenya Kongo n'u Rwanda byari biruhije wambukaga nta pasiporo nta kibari nta gipapuro bakubajije ukerekana irangamuntu yawe ngewe navuze ko imiryango yanjye ituye Icyangugu ntabwo twamukaga ngo tujye i Bukavu ngo batubaze laissez-passer batubaze visa batubaze icyo ari cyo cyose nabikoraga ndi n'umwana twarambukaga n'irangamuntu bwayo ntawe wayikubazaga ibyo ni ibintu ngiye ntangiye ubuhamya ni ibintu nabayeho ni ibintu buri wese twumva hano kuri radio ya telefona akabyemeza kuri Goma naho nuko i Bugande naho byaruko i Burundi naho najyagayo tunyuze mu Bugarama tukambuka tukajya i Burundi naho byaruko ariko ndagira ngo mbavuge ko nyine nkuko Emmanuel yabikomojeho yuko ubu byahindutse ku buryo bikomeye cyane u Rwanda rukaba nta gihugu bagifitanye umubano wihariye mwiza utuma abene gihugu baturaniye imipaka bisanzura mu kujya mu kindi gihugu twibanze kuri ibyo ku mupaka w'Igoma umupaka w'Igoma rwose tuzi intambara zihahora narebaga mu kanya ndi gutegura iki kiganiro n'uyu mwaka ushize muri Gashyantare wa 2018 ukuntu igisirikari cya Kongo cyavugaga ko kirega ingabo z'u Rwanda yuko zarenze imbibi z'u Rwanda zikajya muri Kongo kuvogera ubutaka bwabo noneho ku buryo ndetse banakuzanyijeho nyine by'amasasu ibyo ni ibintu bizana umwuka mubi niba abasirikare b'u Rwanda baza umupaka nta kuntu bashyira ingabo z'u Rwanda ku mupaka ngo ziyoberweho umupaka w'u Rwanda uri ngo ziwurenge ni ukuvuga ko zawurengaga zibishaka icyo gihe zaragiye nyine mu gace ariko ngo Bikenge ziri mu mupaka rwose ibinyamakuru byinshi birabivuga za RFI ibinyamakuru ubwo bushotoranyi urumva ahubwo nuko Kongo ari igihugu kinini naho ubundi ari nk'igihugu cyegeranye urumva byaba ikibazo hagati y'ubutegetsi bw'ibihugu byombi nuko nyine Kongo yarimwe akajagari n'ubutegetsi bwayo busa naho budakontorora kariya karere naho ubundi ari nk'igihugu kihagazeho muri uko cyari kumera n'abo Rwanda ni ikibazo gikomeye rero ku miryango nk'uko maze kuzenguruka nsobanura amavu n'amavuko ndetse na bimwe mu bikorwa tuzi uko ubutegetsi bw'u Rwanda bumeranye n'u Burundi tuzi uko ubutegetsi bw'u Rwanda bumeranye na Tanzania tuzi uko ubutegetsi bw'u Rwanda bumeranye n'u Buganda icyo rero kikaba ari ikibazo nkaba ngira ngo dusubize ijambo umutumirwa wacu bwana bavuga menshi Salimu hariya Igoma by'umwihariko hari ibibazo bikomeye ese ingaruka za ziriya ntambara iyo ingaruka za buriya bushotoranyi umuryango we n'indi miryango ituye muri kariya karere ibyitwaye mwite ibayeho ite bwana Salimu ijambo ni ryawe murakoze bwana Aloys kumpa nanone ijambo kuri iki kibazo turimo kuganiraho ingaruka ku baturiye imipaka ariko muri rusange abaturiye ibyo bihugu bituranye ni ingaruka ziremereye cyane sinzi nimba twese tubibona kimwe ni ikibazo gikomeye kuko nta bwisanzure
nta guhahirana bigihari nk'uko byahozeho mbere. Muribuka mbere y'intambara ya 90, ndashaka kuvuga ku ruhande rwa Kongo, nko mu mashuri yisumbuye nge narigishije muri école secondaire, nari ndi mwarimu, ndi professeur nigisha, ndetse nza no kuyobora ikigo cy'ishuri. Donc mu bijyanye n'uburezi, education, muri ministère ya education rwose nakoze mu gihe kirekire. Ndi mu professeur, nza kuba na directeur w'ikigo. Abarimu twakoranaga mu Rwanda nta barimu rwari rufite bahagije. Abenshi rwose n'abavandimwe bacu b'abakongomani bazaga kudufasha bakaza gukora, bakisanzura bakambuka bakaza kudufasha kwigisha muri za école secondaire. Bari benshi cyane, bambukaga nta nkomye wemenya, nta na visa, nta passport babasabaga. Carte ye pour citoyen yari ihagije, akagera muri ministère de l'éducation bakamuha umwanya, kuko imyanya yari ihari, abarimu bake bakadufasha kwigisha. Natwe tukambuka iwabo tukajya guhaha. Nta kibazo abaturanyi twari tubanye neza rwose. Abakongomani sabo ku mipaka gusa, hari abavaga za Kasayi, kuri za Lubumbashi, za Kinshasa, za hehe hose baje gushaka imirimo mu Rwanda. Ko mu Rwanda imbere y'intambara rwose mwarimu professeur yahembwaga agafaranga kamufashije, ashobora gutunga urugo rwe, ashobora kubaka akazu. N'abakongomani rero bazaga bakurikiye ku gashahara bakadufasha, bagatanga service nziza cyane, tugafashanya, bakishimira ku gashahara. Urumva yuko iwabo mwarimu umushahara wari udahagije, ibyo bikamufasha kuza gushaka mu baturanyi aho agashahara gahagije. Kumva ubwo bufatanye, iyo politike yari ihari hagati y'ibihugu. Natwe ni gutyo byari bimeze, twajyaga guhaha hakurya. Nibuka ko nje mu rugo twari dufite iwacu rwose, twari dufite amangazini, depo ihunika imyaka. Ibishyimbo byavaga muri Kongo byazaga guhunikwa, twari dufite mu madepo yaho ngaho hahunikwaga n'ibishyimbo. Amatoni n'amatoni yambukaga buri munsi amatoni atabarika y'ibishyimbo, y'imyaka, amasaka, amashaza. Byagaburira Kongo, yagaburiraga hafi igihugu cyose, abavaga za Butare, za hehe, za Gikongoro, aho imyaka aho batasaruye neza bazaga guhaha Gisenyi. Ibishyimbo byambukaga ku mipaka, nta misoro yari iriho rwose. Urumva byazibaga icyuho. Urumva umubano wari noneho rero ubu ngubu kubera umubano utameze neza, inzara irakubita. Abari mu Rwanda nimba imipaka ifunze, ntibashobora kwambuka ngo bajye guhahira mu Burundi kandi hari ibyo kurya. Ntibashobora kwambuka ngo baze guhahira muri Kongo nimba umubano umeze nabi, imipaka ifunze. Urumva ko ari ikibazo kibangamiye rwose, kibangamiye not seulement abari ku mipaka n'abari mu gihugu hose. Abacuruzi, abakongomani barambukaga ibikoresho by'ubwubatsi, za kenkayori, byose za caguwa bazaga kubihaha mu Rwanda, bagahaha mu Rwanda, bakagera za Kigali, bakajya hehe, bakarangura bakajyana muri Kongo. Kubera ko ubwanzi bwaraje, umubano ntumeze neza, si mpamya yuko ubwo buhahirane bugihagaze nk'uko bwari buhagaze mbere. Bwana Salimu, umbabarire kuguca mu ijambo, ndetse tunagaruke ku byerekeranye n'imiryango. Uravuze uti guhahirana ntabwo bigishoboka.
ariko hari n'indi aspect nyine y'umuryango numva twakwibandaho cyane, nko gufashanya. None se niba umubyeyi wawe afite urundi rugo hakurya muri Kongo, nta kuntu izo ngo zombi zabura gukora imirimo yo gufashanya. Hari ubufashanye byaba ari nk'ibyo wavuze y'inzara iteye hamwe, ahandi hagerageza kugoboka. Hari kunganirana kubana, ikintu cya solidarity, ikintu cya icyo kintu ntabwo kiba kigishoboka. Aho niho bigera ku miryango cyane, niko mbyibaza. Sinzi nimba ushubije ijambo. Nibyo wakomeza, nako nayo guciyemo gatoya ngira ngo twibanda aho ngaho. Icyo kintu rwose, icyo kintu kirahari. Si n'icyo gusa, ahubwo wakongeraho yuko nk'imiryango ifite abavandimwe iba muri Kongo, ariko ifite abavandimwe nkatwe dufite abavandimwe muri Kongo, ariko nabo bavandimwe bacu bakaba bafite inkomoko y'abantu bari mu Rwanda. Noneho harajya amoko y'abakongomani badafite aho bahuriye, badafite wenda abavandimwe mu Rwanda. Abo ngabo rero nabo kubera ibibazo byagiye bikururana cy'intambara, reka ntanye nk'urugero, nk'umuntu wa za Masisi w'umuhunde, cyangwa se umundandi, cyangwa se umunyanga, ntabwo acyumva yuko umukongomani w'umunyarwanda w'umuhutu uriyo ko bagihuje, mbese ko akiri umukongomani. Ntabwo bakirebana, hari akantu kavutse karimo mwebwe igihugu cyanyu nicyo kiza kudutesha, kiza kutwica, bakatwicira abantu, bakadutesha umutekano muke. Nimwe mufite bene wanyu hakurya. Urumva implication iba ijemo ko bene wacu bafite bene wabo baba mu Rwanda, imibanire yabo n'andi moko y'aho ngaho muri Kongo adafite abantu mu Rwanda, ukuntu babanye barebana nabi. Urazi intambara zagiye ziba hagati y'abandi, hagati y'abahunde barwana n'abahutu b'abakongomani, tout simplement kubera ayoboye andi moko yumva ko abanyarwanda bava mu Rwanda bakaza kuduteza intambara. Ni bene wanyu, muri kumwe, murafatanyije, urumva ko bigwamo. Aho nakubwira nk'intambara twese turazizi zatanyira za RCD, za M23, izo za rebellion zose zishyigikiwe n'ubutegetsi buri mu Rwanda, amarorerwa bagiye bakora muri Kongo. Ibyo byose byikubita ku mitwe ya bene wacu batabifitemo uruhari b'abakongomani, bakabiryozwa n'andi moko y'abakongomani yo atagira bene wabo, ari bo navuze, abo abandandi, abahunde, abo bose begereye umupaka, babona ko u Rwanda ari ikibazo, babateza intambara. Kandi nibyo si ukubeshya, n'ibintu tuzi. Izi ntambara zose zagiye zikururwa, zihemberwa na za rebellion igihe n'u Rwanda. Amarorerwa yakoze hakurya harazwi, za raporo zirahari. Iyo ngingo zamuye miliyoni zirenga 6 z'abakongomani baguye mu ntambara ku bw'amaherere. Iyo ngingo zamuye yakomeye cyane. Ndayabonye kunganireho bwana Salim ndetse na Manuel nawe aze kugira icyo ayivugaho. Ni isano iri hagati y'ubutegetsi n'umutekano. Ubutegetsi kandi bajya bavuga ngo babyica babizi. Nasomaga mu kanya inyandiko yasohotse mu Gihe, ni ikinyamakuru kitavuga leta nabi, aho iyo nyandiko yavugaga ku nama
ntabwo ari n'ibya kera ni ariko hashize igihe inama yari yabaye iyobowe yatumijwe na RGB rya rwego rushinzwe imiyoborere y'igihugu n'umutekano. Inama yari irimo ndetse n'abantu batandukanye bo muri Afurika n'impuguke, aho bari kureba nyine izo mpuguke zaje zigira ngo zivuye ndetse no kuby'imipaka ni aho bihurira n'intambara zo muri kariya gace. Ubu nyine yigaga isano iri hagati y'imiyoborere n'umutekano. Izo mpuguke rwose zagaragaje ko ubwo butegetsi mbese imiyoborere ifite uruhare runini rukomeye cyane, kandi birumvikana nayo twakomejeho hano. RGB nyine yo ivuga nayo ibyemeza yuko ibizi ko hagati y'imiyoborere n'umutekano nyine hari isano ikomeye, kandi ko ibiba mu gihugu nibyo yarukomejeho, iyo mu gihugu runaka bifite aho bihurira, bigira aho bihurira n'ibiba mu gihugu bigikikije. Kuri iyo kibazo cy'amoko nacyo bakivuzeho, no bavuga ko imipaka y'ibihugu yagiye hari amoko icamo, hakaba ubwo igice cy'ubwoko kiri hakurya, ikindi gice cy'ubwoko kiri hakuno. Ariko igice cy'ubwoko kiri hakurya ntabwo cyagiye gishobora kumva ko gifite ubwene gihugu bw'icyo gihugu kirimo cyakatiwemo cyagiye. Ni aho twagiye tubona nk'ibibazo by'abanyamurenge kugeza ubu ngubu abenshi ntabwo biyumvamo ko ari abanyekongo. N'ikimenyimenyi nuko FPR yateye bakumva ko ari abatutsi bwa mbere, ko aricyo ko ariyo bakiyumva ko ari abatutsi bwa mbere b'abanyarwanda kurusha uko ari abanyekongo. Ibi rero bikaba byaraviremo ingaruka nyinshi ku buryo rwose ibyo bintu batamenye neza aho bahagaze bishobora no kubaviramo kurimbuka, kuko abanyarwanda muzi ko ejo bundi babicaga hariya ku Kibuye Karongi, bari mu nkambi, kandi bahuje bavuga ngo leta bahuje ubwoko. Muri Kongo naho babamereye nabi, baba ko babihakanye ngo bakajya ku Rwanda, u Rwanda rubatera. Icyo kibazo ni ikibazo gikomeye cyane. Impamvu kinakomereye u Rwanda cyane kurusha ibindi bihugu nuko Kongo nk'igihugu kinini cyane gifite amoko ishyano n'ishyano, cyo kibyumva ku buryo bitari ku buryo bukomeye cyane. Ariko nk'u Rwanda rw'agahugu gato rufite amoko make, byanze bikunze ayo makimbirane arugiraho ingaruka zikomeye. N'ubu bavuga ngo ubumwe n'ubwiyunge, ariko mu Rwanda ho bikazaba bikomeye kurusha uko bizakomerera Kongo kugira ngo yo amoko yo azabane. Icyo kintu ukomejeho rwose nacyo mu byerekeranye n'imiryango ituraniye imipaka, ni ikintu gikomeye cy'amoko. Emmanuel, sinzi niba hari ibitekerezo ufiteho cyangwa se ingero cyangwa ubuhamya. Nigeze no kuvuga ko imiryango yawe nyamara iri hagati mu gihugu, ariko ko wumva ko yageze no muri Uganda. Ngira ngo niba ufite nk'ubuhamya ndetse n'icyo bavuga kuri ibyo bintu by'umutekano, isano y'umutekano n'imiyoborere, twabikomejeho, ariko cyane cyane by'umwihariko mu Rwanda na Kongo. Ijambo ni ryawe Emmanuel. Yarakoze abizi rwose, ndabashimye kuko mugarutse neza rwose aho nashaka kugera. Ni ukuvuga iyo tuvuga ibibazo by'amakimbirane hagati yenda y'u Rwanda n'ibihugu duturanye, ni ibintu bituruka ku miyoborere, ibyo twabyumvikanyeho turabizi.
none umuntu akayasubiza amaso inyuma ukavuga ariko ko u Rwanda rutavutse ejo, ko rwabayeho igihe kinini, ko rwabayeho kandi ko Kongo batigeze yomora ngo igende igihe yizagaruka igihe kiniki, Burundi ko butigeze kwiyomora ngo buzagaruka igihe kiniki, Uganda ko byose byagumyeho hariya. Ariko tukaba twararebye muri ayo mateka yose, tukaba tubona ibibazo bibaye muri kino gihe, ibibazo bibashaka gushira, ibibazo bizamo n'intambara. Kera hari ubwo bageze Perezida Kayibanda yatonganye na ba Micombero bagatukana ku maradiyo, hari igihe Mobutu yigeze gusarikana na Kayibanda, ibintu bito, hari igihe Amin yigeze kuza asaragurika mu mibaro yose biturutse kuko ari umuntu nawe udashobotse wabonye umutegetsi azabikwiye, ariko byose bikagenda bishira kuko habaga ubushake bw'ubutegetsi bwo kubigarurira hafi. Ikibazo dufite ubu ngubu rero Bwana Salima arimo kuvuga, Bwana Lorenzo arimo gutekereza, ni ikibazo tubona aho ubushake bwo kugarura ibintu mu buryo butari, ubushake bwo kugarura ibintu Salima yakumurira ku kintu cyo kuntu abantu barimo guhomba, nuko twabivuga barimo guhomba, bari abacuruzi, abantu ukuntu hari urujya n'uruza, abantu bakagurana ibintu, amafaranga akatembera, ubukene bugashira mu mpande zose, mu mpande z'ibihugu byose. Ibyo byabaga kuri kote ya Goma, bikaba kuri kote ya Bukavu, bikaba kuri kote y'u Burundi, bikaba no kuri kote ya hariya muri Uganda. Ibyo bintu none ikibazo tubona kuki ubona gifata intera uyu munsi. Ibyo ni byatumye ntekereza rwose ko tugomba gushaka ikibazo n'ibisubizo tubanje gutukumba tukaba uko ikibazo cyavuye. Ni ikibazo gituruka mu miyoborere. Imiyoborere dufite hariya, tuzi neza ko guhera muri za 90 intambara iteye, abanyarwanda bari bitegereje ubutegetsi, batazi uko ibintu bizagenda. Tugira Imana haza rushijyana abantu mu mishyikirano irakomeza igera hagati, bamwe barayibunda kugira ngo bakomeze intambara. Aho hantu hatangiye kugaragara ko abanyarwanda batavuga rumwe. Imishyikirano imaze guturika, FPR ikomeje intambara, donc imishyikirano yarusha mu by'ukuri bayivunje kugera zeru, niho twabonye ko hatangiye kuza ubutegetsi buzayobora u Rwanda bunyuranye n'ubundi butegetsi abantu bari biteguye. Ni nacyo cyabaye rero. Noneho ukiyoti byabaye gute ko intambara yateye, abantu bavuga ngo ni abantu bari barambiwe ubuhunzi kubera uburenganzira bwabo ku buryo bwumvikana. None byaje guhinduka gute kugira ngo bwa burenganzira abantu bari bashaka kubona kandi bagiye kubugeraho, none biturikana ibindi bibazo bijye no gutera amahanga yo hakurya. Ikibazo ni iki ngikeraho kizingiye. Ikibazo kizingiye ku buyobozi bwahawe u Rwanda, kuko buriya buyobozi dufite ni ubuyobozi bwahawe u Rwanda. Ntabwo wambwira ngo u Rwanda bwarabutoye, ntabwo wambwira ngo hari umuntu waje ngo aravuga ngo bumvikane ngo ubuyobozi buriya n'ubuyobozi twahawe mu Rwanda, tubuhawe n'ibihugu bihugu cyane cyane navuga Amerika, kubera inyungu zacu. Yenda aho ngaho ngarukiye aho ngaho. Ni ukuvuga ko Perezida Kagame n'ubuyobozi bwe mwibuke ko bigiyeyo Gisa Rwigema, ubundi wari umugaba mukuru w'ingabo, washobora no gukuza akaba yaba n'umuyobozi mukuru mu butegetsi bw'abasivile, cyangwa se bagatoranya umuntu w'umusivile, ariko byaranze baramwica ku itariki ya 2 z'ukwa 10. Noneho bazana Kagame yaje muri plan y'abambatsi ibihugu. Aje hariya rero yaje ari umuntu uzajya gukorera ambatsi ibihugu, akaba yageza ku birombe bya Kongo. Ibyo yarabikoze kugeza ubwo yaje kubona ko noneho atakigomba kumvira abambatsi ibihugu, atakigomba kubumvira. Noneho akashaka kwiyemeza wenyine, ikintu cya ego cye kirazamuka, yumva ashaka kwiyemeza, akasa nk'utandukana n'abamizi b'umwana. Nabibonye mwabonye amaze gutandukana nabo, Amerika batacyumvikana, Ubwongereza batacyumvikana, ahita agana muri biriya bihugu, bari mu Rusiya, bari mu Faransa, none bagiye muri za Senegal zazajya kwa kabiri. Ibyo bintu byose abijyamo kubera ko bya bindi by'amatsi bihugu bamuyoboraga bakamuha amategeko akayakurikiza, yabaye nk'ubugigobotora. Impamvu zihari ntuzimbaze, izo tuzagira igihe cyo kuzireba. Noneho asigara ari wa muntu utegeka igice. Aha rero niho bizana ku kibazo nyakibazo rwose. Yategetse u Rwanda
aruvanye mbese urabona nk'uko iriya Korea y'Amajyaruguru itegeko ashaka kuri uyu murongo uko y'Amajyaruguru igitugu cya kindi kitanyeganyega. Icyo gitugu rero kitanyeganyega ntabwo ushobora kugira igitugu kitanyeganyega abaturage bawe bagendana n'ibindi bihugu. Iyo bagenderana bakopera ibyo hakurya, bajya muri Uganda bakabona abantu batuka Museveni yatonganye na Kizza Besigye, akabona abaturage bagiye mu mihanda. Abaturage bavuga abanyarwanda bajya bibaza batari ku kuki natwe tutabikora. I Burundi mujya mubona imyigaragambyo yaho, imyigaragambyo igaragara. Muri Kongo nuko ariko yenda. Ibyo rero ntabwo Kagame abyifuza, kubera ko ntashaka ko abaturage b'abanyarwanda bakinguka bakareba bakagera imigihahirane n'ibindi bihugu, bakagirana imigenderanire. Icyo kintu aracyanga, icyo cyari icya mbere. Noneho hariho n'ikindi kintu yabonaga ko amaze kurwanya ibyo ngibyo, amaze gufungira abanyarwanda, yabonye ko abenshi yenda ubungubu by'ikoranabuhanga za internet n'ibiki, nubwo yafunze amakuru agira ngo abanyarwanda babe muri enclave, bagume muri enclave bamenye no kutamenya ikintu bamenya, ariko ajya kubona akabona iyo yemeye ko basohoka baragenda bagakopera ibintu byo hanze, akabona muri Kenya bakoze imyigaragambyo imwamagana. Ibyo ntabwo bimutera ikibazo. Ahandi ndashaka kujya ngo mbyumve ngo ntabwo abikora kubera ko nyine ari ubundi buhanga, ni ikibazo cye bwite afite. Afite ubutegetsi bwo mu Rwanda hariya ni ubutegetsi buri ku muntu umwe, igihugu ashushanya ko ari we wenyine angana n'igihugu kihangana nawe. Nicyo kibazo rero agira, aravuga ati aba bantu nimbarekuye abari hanze urabona aho bamugejeje. Ibi urabibona rwose, utabibona cyo kudafite amaso, abo hanze baramuhagurukiye, yagiye abona ukuntu yari yashatse kwiyemeza ku mahanga yose, byaramuhagararanye, ubu nta kiyemeza. Urasi kontrol afite niyo abantu b'imbere, kugira ngo bihagarike nuko yabuza kuvugana n'abandi. None ugasanga biya by'urugajye n'ubuza agomba kubihagarika kugira ngo bitazatuma abantu bagenda bajijuka, bakaba bareba n'ibindi bibaza n'ibindi bitekerezo, bakaba bagira ukuntu bumva iyo demokarasi barimo kubahatira, nyine demokarasi yo kumusenga, ko tubyumvikana hariyo bavuga ngo ibintu bya demokarasi biki byose imiyoborere myiza, we avuga ko ari we wabizanye. Iki kintu rwanda nacyo ziriya ntambara ateza hari, ndemeza neza ko ziriya ntambara niwe uzitekereza kandi akaziteza, kandi akaba arateze kuzazihagarika. Ntateze kuzazihagarika kuko ziramufasha kuyobora kiriya gihugu agifunze, nk'uko Kim Il-sung uriya hariya muri Korea ya Ruguru n'abayobora kiriya gihugu cye. Ngibyo imvo n'imvano, nimutegereze ko bizahagarara vuba. Ntekereza ko tugendana no kubyerekeye iby'imiti, nta kuntu cya kibazo uzagitandukanya n'ubutegetsi bwa Kagame. Kereka Kagame aramutse avuyeho nibo biriya bintu bishobora kuzafunga. Naho ubundi igihe cyose azaba ari ku buriya butegetsi, kubera impungenge afite z'ubutegetsi, azi neza ko adakunzwe n'abaturage, azi neza ko adashobora gutorwa, azi neza ko arimo kubayobora ku ngufu, abatsindagiye ubuyobozi bamwanga batamushaka. Ibyo rero azakora ku buryo bahora bangana n'abandi, abasiga bafungiranye imbere, noneho abakoresha ibyo ashaka. N'ibyo nashaka kuvuga. Murakoze. Urakoze Emmanuel. Nibyo koko ibyo ubyuvuze ni ukuri 100% nibyo biriho, ariko ndagira ngo twibande cyane ku ngaruka nyine kuri topic, ku ngaruka ku miryango, kuko ni ikintu gikomeye. Nawe ubwe ahari, ariko nagiye kuvuga ngo ntabwo abibona neza. Ariko se ko muri iyo nama nabonye ko ngo ndetse baravuga ngo akomeza, baravuga uwo yari impuguke yari muri iyo nama, ngo yakomeje nyine ivuga ko ngo ibi byagize ingaruka zirimo ko abayobozi bajyagaho muri biriya bihugu byacu nyine, cyane cyane mu Rwanda, ngo bajyagaho ntibafate abaturage babo kimwe, aho agira ati ibyo bibazo byatumye abantu bari bafitanye amasano kera bajya mu bihugu bitandukanye, ugasanga hari n'abaturage bisanga mu bihugu byinshi, ubwo na amoko nyine cyangwa se imiryango. Abayobozi bashya ba Afurika bagafata abaturage bamwe neza, bakanafata abandi nabi. No kuvuga ubwoko, bagafata ubuyobozi buriho bugafata ubwoko bumwe neza, bugafata ubundi nabi. Ufashwe nabi
birumvikana ko buhigwa bugatotezwa bukajya hanze. Aravuga nyine ati ibyo byarabaye, urugero natanga n'abaturage bavuga ikinyarwanda bisanze mu gihugu cyaje kuba Kongo. Professor Ishyaka icyo gihe niwe wari ukiyobora RGB, avuga nyine ko kwivanga mu ntambara ziba ziri mu bindi bihugu akenshi hariya twabibonye ko byagiye bikurikira amoko n'inyungu evidemment nkuko Emmanuel yaramaze kubivuga. Aha rero nkaba ngira ngo turebe nyine ibintu by'amakimbirane yaturuka ku moko bigenda bikafekta imiryango itoraniye imipaka. Genda nkubwira ko mfite mu miryango yanjye hari hamwe abatutsi hakamo n'abahutu. Uko ayo mateka yose yagiye abaho, mfite abatutsi bagiye bahungira bakajya muri Kongo, hari bamwe bagiye bagaruka nyuma yaho, ariko ubutegetsi bwahinduka none abahutu nabo bakajya muri Kongo, bamwe bakagumayo abandi bahagaruka. Donc urumva ko ni ibintu bidashobora gutuma umuryango ukomeza kuba umwe, kandi bishingiye ku buyobozi bubi nkuko bamaze kubivuga, no ko bituruka ku buyobozi buza bugatonesha igice kimwe cy'abaturage bugatoteza ikindi. Ese bwana Salimu rwose ibintu nawe ngira ngo mu muryango wawe ushobora kuba ubiziho, ese byabayemo ubuyobozi bwagiye bugira ingaruka butera ingaruka ku gucikamo ibice by'umuryango, wabifiteho ubuhamya runaka? Ijambo ni ryawe bwana Salimu, bavuga menshi. Murakoze bwana Aloyizi. Nibyo koko nk'abanyarwanda bo mu muryango wacu nyine bari mu gice cy'u Rwanda, iyo bumva nta bwisanzure, hari igitugu, urabona ukuntu nta bwisanzure buhari, inzira zose z'amaronko, ubucuruzi bwose bwikubiye n'ubutegetsi buriho. Gucuruza mu Rwanda ni ikibazo gikomeye, abacuruzi bose hafi ya bose bakubiswe hasi n'ubutegetsi buriho. Ubwo rero nk'abavandimwe bisanzuye bafite ukuntu bashobora kwambuka bagasanga abavandimwe babo muri Kongo, babonye ko kwambuka muri Kongo bakajya kwibera muri Kongo akaba ari nabo bacururiza, byaraboroheye, niyo basigaye bakorera ubucuruzi. Uzarebe neza rwose abantu benshi ku Gisenyi kubera amahoro akomeye, ubucuruzi barabakarije babakubita hasi, abisanzura hakurya y'umupaka niyo birirwa, niyo bajya gukorera utuntu two gucuruza, niyo bamwe banafite n'amaduka, kuko bumva ko byibuze nta mahoro, nta misoro, bafite akantu twakwita mbese ko guhumeka mu bucuruzi. Mu Rwanda nta buhumekero. Unarebye ugiye ni Kampala uzasanga abanyarwanda bashoboye bigiriyeyo ayo bajya gucururiza. Umanutse ukagera muri Malawi njyangirayo, Mozambique niko bimeze, Zimbabwe. N'uyu munota tuvugana hari abanyarwanda benshi bagira gutyo, ufite ubushobozi akiyambukira ati reka nje kugerageza aho bishoboka, aho batankanda, aho bambuza guhumeka nk'umucuruzi, reka nje kwigerageza ncururize wenda muri Mozambique, muri za Malawi, za Zimbabwe. Niyo Zimbabwe niyo igezweho kuva ubutegetsi bwahinduka, bavuga ko economy, ubucuruzi bumeze neza, niyo bari kwerekeza. Natwe rero aho ngaho ku mipaka
imipaka abanyarwanda babishoye bafite abavandimwe bafite ukuntu bashobora kwakirwa muri Kongo niho biyambukiye niho bagiye gushakira ubuzima biroroshye nk'ibyo Nsenga yaramaze kutubwira ko u Rwanda rusigaye ruyobowe nka kirya gihugu cya Korea y'Amajyaruguru nta buhumekero umuturage arakandwa imbavu barazikanda zarakanzwe nyine ku buryo icyitwa umucuruzi we ni ibindi arakandwa nyine arakandwa buriya butegetsi buriho ntibumuha guhumeka bugamije guhombya abantu bose bakajya hasi ubwo ushoboye kunyururuka aranyururuka ufite umuryango uramwakira nabyo ntibyoroshye kuko andi moko y'abakongomani aba abireba ntabyishimira izo ngaruka zose zatugezeho ziracyanatugeraho kandi ntiziteze no kuzarangira vuba nk'uko umuvandimwe Nsenga yarabivuze urabona imyaka 20 yose uyu muryango FPR ufite ubutegetsi wahawe ubutegetsi nta cyiza washakiye abanyarwanda namba iki kibazo rwose cyarananiranye mugihurijeho mwembi muti nta nukubona ko bizarangira vuba bintera kwibaza hari ibibazo yananiwe bidashoboka itazanashobora kurangiza bishoboka si icyo cyonyine hari n'ibindi wenda dushobora kuzaganiraho mu bindi bihe urabona nk'ikibazo cyo kunga abanyarwanda yarananiwe aho kubunga yarabashobanye yakoze yarabatanye umuryango nyarwanda warasenyutse umugore arishisha umugabo we umugabo ntashobora kuvugisha umugore uyu arajya kurega undi umwana karega ababyeyi umuryango warasenyutse buri wese akeka undi icyo ni ikibazo cyo kunga abanyarwanda cyo cyarananiranye menya bagifitemo inyungu icyo cyarabananiye iki cy'abaturanyi rero cy'ububanyi n'abaturanyi ntacyo cyarananiranye icyo cyane n'ibindi gukenesha umunyarwanda nicyo kintu bashoboye umunyarwanda miriwe nabi kumukenesha nta rwara rwo kwishima umuturage afite ntaki kuzamura imibereho myiza ya rubanda rugufi byarabananiye ibyo ni ibibazo rwose ibyo twakwita mu cyongereza a completely failure barananiwe rwose kunga umunyarwanda kubana n'ibihugu bituranye kuzamura ubuzima imibereho myiza y'umuturage ibyo bintu barananiwe ntibanateze no kuzabishobora reka mbe ngusubije ijambo wenda nawe agira icyo abivugaho urakoze bwana Salimu ni ukuri koko mu kanya nari ntangiye mvuga ni muri guhuriza ko iriya leta iri ku butegetsi mu Rwanda abayobozi badufite ubu ngubu bigaragara ko nyuma y'imyaka 24 hafi 25 ntacyo bashoboye ahubwo bigenda birushaho kujya hasi ntabwo rero bazazana igisubizo ibyo nibyo ya politiki kandi ikinyemeza nyine ko mufite rezo ko mu byo muvuga rwose ari byo ni nk'iyi nyandiko nasonye muri Kigali Today bavuga ngo yanditswe ejo bundi mu kwezi kwa 10 kumwaka ushize nta mezi 3 ashize aho ngo ndagira mu gihe cyo mumbwira mbere yuko twanzura mumbwira kuri uyu mushinga ngo u Rwanda na Repubulika na Demokarasi ya Kongo ngo yemeranyije guhuza serivisi za gasutamo z'imipaka itatu ihuza ibi bihugu muzi ko epfo hari nyine iwacu za Rusizi ya mbere ya kabiri
na hariya za Rubavu hari imipaka naho ngira ngo ibiri. Aho rero ngo u Rwanda ngo rwasinyanye amasezerano na Kongo kugira ngo bahuze izo gasutamo, mbese bazubake mu nzu imwe. Iyo nzu kandi ngo ijye bajye bakorana ngo ku buryo imipaka iba igendwa ifunguwe amasaha 24 kuri 24. Uwo mushinga muri uriya mwuka urashoboka. Kandi bavuga ngo ni mu nyungu z'abaturage babikoze, ngo byakozwe mu rwego rwo kurushaho koroshya imigenderanire n'imihahiranire hagati y'ibihugu byombi. Imipaka yahujwe ni wa Rusizi ya mbere, uhuzwe nyine uhuza akarere ka Rusizi n'umujyi wa Bukavu, wa La Corniche Mugisha arahareba hariya muri Rubavu, n'uwa Grande Barriere naho ni hariya nyine muri Rubavu. Ngo umushinga ngo bazawukorana na Kongo. Abantu baba barasana bagakorana umushinga nk'uwo wo kugira ngo bakorere mu nzu imwe, babane, noneho imiryango yacu ibone uburyo igenderanira. Ese umushinga muri uriya mwuka Emmanuel, ubona uwo mushinga uzashoboka? Wagira icyo kivugaho bukeya mbere yuko dusoza tunanzura na bwana Salimu akanzura, noneho tukakurotira ikiganiro cyacu. Emmanuel, uwo mushinga urashoboka? Ntekereza ko bari abantu bayobora biriya bihugu bararebana, umwe azi ukunda atekereza, umwe abaturage babo, abayobozi babo ku nzego zose barakurikira, ntabwo ari abantu b'impumyi. Babonye ahantu hose igihugu cy'u Rwanda cyagiye kijya cyagarutse kimaze binga wabundi ujya ahantu agazi gakoze bidakorwa, akagira ubwoba buzasubirayo. Bafite ingero nyinshi, nababwiye ko East Africa yari umubumbe igizwe n'ibihugu bitatu, barayagura bashyira mu Rwanda n'u Burundi na South Sudan, ariko abaturage b'ibyo bihugu uko ari bitatu, Uganda, Tanzania, Kenya, nta kibazo babaga bafite. East African Community yongeye kongera kubyuka kuko baraziranye, bagabanye ibintu byinshi, bagiranye ubumwe kuva kera, kugeza n'ubwo university yabaga ari ya Makerere ikaba yigwamo n'ibyo bihugu uko ari bitatu. Ibyerekeye abadepite bakaba bakorera Nairobi, ibintu byari ibintu byumvikana babayemo igihe kinini. Ariko u Rwanda rugiye kujyamo, nimba mu bagize impungenge cyane cyane biturutse ku badepite babo, bavuga ariko dufite ikibazo cyo kubanza gutekereza kiriya gihugu gifite ibintu by'amoko, kirwana bakantu bakarasana bapfa amoko, ejo bundi ukumva bagiye hakurya bagiye kurwana n'ikindi gihugu, murabazana ahangaha nibabize babituzanamo, muzarureta ko ibi bintu byagize byatubayeho. Noneho kubera politiki, dore ko politiki itiga umunyu ibintu byose, baravuga ngo nta bizaba, ngo ni ntabwo bishoboka, wazajya bamwe mu matora. Ariko urabibona byaratangiye, ingero zitari kure ni ziriya mishinga, ari iya gari ya moshi, ari cyane cyane iriya gari ya moshi n'igaragara, hanyuma gushyira ingengo y'imari ituma biriya bahuriyeho nk'inteko ishinga amategeko ikora. Ibyo bintu byose birerekana ko bizaruhanya, kandi rwose byerekanye ko igihe birimo kuruhanya, babona umuntu ubitera ari igihugu kimwe kibitera, abandi babiri cyangwa batatu barahindukira bakikoranira bagakorana umushinga wa gari ya moshi, aho kugira ngo bavuge ngo yenda ngo ibintu byo mu Rwanda bageze mu Rwanda baracyatangira gukurwa basabiza amapanga ntibari bayabona. Abandi batangiye bashyizeho rerayi zagezeho deja, iyo wekweretseho umushinga ugenda urumirwa, hagati ya za Kenya, hagati ya za Uganda, rerayi zagezeho na Tanzania. U Rwanda rurimo kureba hariya, ukeka se ko ari ibintu byavuye ku busa? Ntabwo ari ibintu byavuye ku busa, nuko bafite impungenge. Birorekaga ku gisubizo ngo guha ikibazo cyawe, uvuga utese gukora agasutamo rusange bakayiburaho kumwe n'abanyarwanda, urabona no umushinga usoboka, kereka abanyekongo nibatamenya gushora. None se babona bazaba aribo babagiye kwa mbere
none bazakora ikintu kizarambana n'u Rwanda. Ibi nagiye nabagira inama ndi kure ngavuga nti mwebwe maze mushishoze mureke ibyo bintu mwakwishura mukana n'u Rwanda mutigeze n'ubundi Rwanda ruzaza kuko u Rwanda dufite ubu ubuyobozi bwabo bwerekanye ko budashaka kuba bwagira ikintu gufatanya n'ibindi bihugu. Urushaka kuba nyambere mu bintu kandi nta n'icyo rufite, ariko ugashaka kubihatira abantu ngo babyemere. Abimbere mu gihugu barabyemera kuko ni indirimbo babatoza, ariko ab'inyuma barabibona. None se bavuga ko urimo gufatanya n'ibindi bihugu mu byerekeye kuzamura ubukungu, nta kintu wohereza ku isoko. Ibyo wohereza ku isoko byagombye kuba binyura mu muhora wa ruguru bikanyura mu byabo bya Tanzania na Kenya bikaba bigaragara, bakaba batabibona. Wavuga ko ufatanya ikinani, wavuga ko twereye. Icyo ni ikibazo kigomba abantu bagomba gusesengura, ntavuga ngo twirimite ku magambo aryoshye akarimi ngo turumvikana ngo ni byiza cyane. Bagomba ibintu byo biteye ikibazo ku nyungu z'abaturage. Iyo abategetsi bagiye hariya bakavuga ibintu byabo ngo ku nyungu zabo, dore bose ubu ni abakire, perezida wundi ni abakire bafite za miliyoni na za miliyari bagendaho z'amafaranga baba baribye abaturage, ariko bigira ingaruka ku baturage. Ababahagarariye abaturage rero ni ukuvuga bari mu nteko zishinga amategeko, niba bagomba kubuza ibyo bintu ngo bitaba mu gihe cyose babona kuriya mwuka mubi utazigera utuma aba ubufatanye. Ndumva nawe gusubiza. Urakoze bwana Emmanuel. Ndagira ngo mpena bwana bavuga menshi Salimu nawe agira icyo avuga kuri uwo mushinga, ariko ndagira ngo rwose ngaruke kuri icyo kintu cya leta y'u Rwanda ko ntabwo ishobora kubishotora abantu ngo navuze igitero mu kanya. Ntabwo ari kimwe gusa, bagenda bakagaba ku ngabo za Kongo, baba bafite ibyo bitwaje bitandukanye, bagiye bakora rero n'imitwe nk'uko Emmanuel yabivuze, imitwe y'ingabo yo kugira ngo bahungabanye icyo gihugu cya Kongo. Bafite ikibazo cy'amoko bajyanyeyo. Ndakubwiye Emmanuel, ngewe nabaye muri ko nabyirutse njya muri Kongo, ntabwo bari bazi gutandukanya umuhutu n'umututsi abanyekongo, ariko ubu ngubu basigaye babizi kugeza Kinshasa. Nize Kinshasa batamenya ko turi n'abanyamahanga cyangwa n'abanyarwanda, bavuga ngo turi abantu bo muri Est, bakadufata nk'abanyekongo bo muri Est. Ariko ubu ngubu abanyekongo bose basigaye bazi gutandukanya umuhutu n'umututsi. Bazi uko leta y'u Rwanda igenda yinjiyemo, ubuze ko bakabarebe bagiye gufata ubutegetsi muri Kongo. Ibyo bintu n'u Rwanda rwabyinjije muri Kongo mu banyekongo, nk'uko Salimu bivugaga, bikagira ingaruka ku miryango ituraniye imipaka, ugasanga irebwa nabi hakurya, indi irebwa nabi hakuno. N'ubu kandi u Rwanda rukaba rutazabicikaho, kuko ntabwo ngira ngo mwumvise ejo bundi biba affaire ikomeye cyane, ndetse sinzi n'abatayivuze muri leta mu nama ya leta, ngo abagore bava ku Gisenyi muri Rubavu ngo bakajya kwiteza amada ngo mu bagabo babo ngo muri Kongo. Urumva rero bashaka gukumira abagore ngo ntibazajye muri Kongo, ngo barabagiyeyo ubuse bajya kureba niba umugore wagiye muri Kongo ari muzima ntanda afite, bakareba niba yigarukanye, bakajya ibyo ni ibintu surrealiste udashobora kwiyumvisha ukuntu u Rwanda rubona umutekano hagati yarwo n'ibihugu bituranye. Bwana Salimu rero, urumva ko ibibazo by'imiryango yacu no guhahirana ndetse no gusurana no gufatanya n'imiryango yacu iri hakurya ni ikintu kitazashoboka tubirebeye nyine muri iyi ntuza. kandi uyu mushinga ntabwo uzashoboka muri uwo mwuka, ngewe niko mbibona. Sinzi niba wowe nawe ari kubibona bwana Salimu. Urakoze kongera kumpa ijambo kuri uwo mushinga. Icyo kibazo reka mbere mu kibazo cy'imiryango yacu, ubu ngubu koko ni ikibazo kidashoboka. Kuri ubu butegetsi buriho mu Rwanda ntabwo gishoboka, kireka ubutegetsi buriho buhindutse. Bitehise ubutegetsi buriho bukemera ko urubuga rwa politike rufungurwa
abandi banyarwanda noneho bakabunganira bakazana ibitekerezo bihamye byo gukemura icyo kibazo. Kuri FPR ubwayo ntishobora, yarananiwe kimwe n'ibyo bindi bibazo bitatu yananiwe. Nagerageje gusobanura ntabwo izabishobora, bizashoborwa gusa n'abandi banyapolitiki n'abandi banyarwanda. FPR niramuka ibahaye umwanya ikemera yuko n'abandi ibitekerezo byabo byajya hagaragara bikumvikana, ariko gufungura urubuga rwa politiki aho ibyo bibazo bishobora gukemuka. Nje kuri icyo cy'uwo mushinga, iyo projet yo guhuza za gasutamo, bwana Aloys ndakurahiye yuko iyo projet idashoboka, ntishobora no kuzaba. Wenda ishobora kuba ari ibitekerezo abayobozi bombi baganiyeho mu buryo bwo kubeshanya no kuryoshya karimi, ariko sinzi nimba n'abandi badepite n'abandi bayobozi n'abandi bategetsi ba Kongo bashobora kwemera ko uwo mushinga ubaho. Ndaguha akantu gatoya gusa, urugero ruto rwabaye, sinibuka neza umwaka ariko wenda waza kunyunganira. Igihe ibirunga byarukaga bigahanagura hafi igice kinini cyose cy'umujyi wa Goma, sinibuka neza niba ari muri za 40 ngahe, muri za 80. hari ibiherutse kuruka ahangaha vuba atari muri za 80, hano muri za 2000 ni 2016 ni umwaka wa 2016 rwose. mu kwezi kwa gatatu rwose cyafashe igice kinini cy'umujyi wa Goma, ndetse bigera no mu mazi no mu Kivu byagezeho. Numva n'inyubako umujyi wa Goma wo biwusenya cyagihe ni muri 2002. Yes. Numva ari aho ngaho. Leta y'u Rwanda rero yagize igikorwa cyiza cyo gutabara umuturanyi, rwihutiye koherezayo amamashini yo kubafasha gusibura imihanda. Uboherejeho za tracteur, babaye abambere rwose, rugikubita ati reka tubafashe gusibura byibuze imihanda. Byarabaye rwose, ariko urabona ni igikorwa cy'ubutabazi, cyari igikorwa cyiza. Umuntu w'umuturanyi uje kugufasha, inzu yawe irahiye, umuturanyi azanye amazi kugira ngo agufashe kwizimya, bahuye n'uruva gusenya. Abaturage babashubijeyo n'amabuye, izo tracteur bari hafi yo kuzitwika. Icyo kintu urumva uburemere bwacyo. Umuntu aje kugufasha, inzu yawe yahiye, ntushaka n'imfashanyo ye, ntushaka n'inkunga ye, kandi uri mu makuba. Icyo kintu psychologiquement urumva uburemere bwacyo. Noneho kumbwira ngo ibihugu byombi bizahuza za gasutamo, uwo mushinga ntabwo nkumva neza. Sinzi ko bishoboka ari abayobozi ari abaturage, sinzi ko babyemera. Bishobora kuba ari ibitekerezo byabaye hagati y'abakuru b'ibihugu bombi, samuwe mu nzego z'ubuyobozi, ariko abo hasi ntabwo babyemera. Numva iyo projet itakunda. Nanjye niko mbibona rwose. Reka rero tugende tugana ku musozo w'ikiganiro cyacu. Nkaba mbashimiye cyane kuba rwose mwafashije abadukurikiye kumva neza imvo n'imvano y'ibyo bibazo, imibereho y'imiryango imwe iri hakurya n'indi iri hakuno, yaciwemo ukubiri n'imipaka, ni uburyo ubuyobozi bwo mu Rwanda rwose budashobora gutuma iyo miryango izagira amahoro, izagira n'ubwiyunge. Nkaba ngira ngo buri wese agire, niba mubona hari igisubizo gishoboka
mwagiye mubivugaho bimwe uko mwagiye mufata amagambo nk'ibyo Manuel yigeze kuvuga ku bibazo by'imiryango impuzakarere imyitwarire y'ubutegetsi iyo mwavuze ko idashobora guhinduka ubuyobozi buri mu Rwanda ese mubona ikira kibazo gifite umuti mwavuze ko umuti ari uko iriya leta yavaho kuko ngo ariyo itera ibibazo mu bihugu byose bitandukanye ese mubona iriya leta ariyo nyirabayazana ya byose ese umuti wawuhe reka duhere kuri Emmanuel dukurikizeho Salim mwabona myanzuro umuti wa biriya bibazo uzabuhe urakoze abayizi ikibazo twahereho ni ikibazo cy'imiryango yagiye itandukanywa na politiki nyine politiki yo kutumvikana ni nacyo tunagumaho kuko twaje kubona twese ko nta kintu kizahinduka politiki yo mu Rwanda izahindutse ibyo nta kishoboka gusa rero muri icyo gihe kitari cyahinduka twebwe dusaba kuba twagira inama z'ibisubizo intermediaire byo hagati ibisubizo byo hagati ubundi byakagombye gushingira ku bwumvikane bw'abaturage noneho abaturage iba byashoboka abaturage bakisesengura ko ibibazo bituruka hejuru ko batagomba kurarikira ku bisubizo bizaturuka hejuru bo bakagaruka ku rwego rwo hasi tugateganya inzego ebyiri urwego rwo hasi rufata cyane ku baturage n'urwego rwo hejuru rufata ku bategetsi abategetsi ijuru barimo abaturage ntibaryiteho bo bakareba ibibazo byabo bibareba none muri munsi bakabarwana n'ukuntu bagerageza gufatanya mu bwumvikane mu bushobozi bwabo bukeya ahangana ajya kuva nko muri byo guhuza abantu kwambuka ngo bajye mu gihugu mu kindi abaturage ubwabo bari bakwiye kuba bacisha mu make bakareba ukuntu bumvikana urumva nk'ikintu Salim yatubwiye cy'uko amoko yandi ubasiga afata abanyarwanda nk'abicanyi baburira umutekano mu gihugu cyabo iba none ibyo bintu byabo hagira ukuntu babibyumvikana bagatunga urutoki bakavuga abadutera umutekano muki n'abayobozi kandi ntabwo rwabasha tubifiteho ariko twebwe hagati yacu abaturage dushaka kubyo twumvikana dusayibirane umuntu niba akwibye umupaka undi ntamutunga urutoki ngo dore ngo uriya hanyuze umuntu niba abashe kuvana akantu hakurya muri Kongo akakanyuza ku nguni niba akamutunga urutoki ngo bamurase bavangwazanya urumogi ibintu nk'ibyo ngibyo hagati y'abaturage iba byashobokaga niyo ngiye mbona iba babona gukurenda nk'izi nama turagira abantu b'inzego zo hasi n'abakumva ko batagomba gukorera icyo kintu kiri hejuru cy'ibwoteri kibatunarika kibashyiramo kibapompamo ibintu byabo by'ubugome byo kwangana bakabona ko bagomba kureba ukuntu basova inyungu zabo z'abaturage bo hasi bashinzwe kureba aho niho ugenaganisha rwose igisubizo cya intermediaire dutegereje ko azaba igisubizo nyacyo kuko kubera ubutegetsi bugomba kuvaho bukareka kwica abantu imyaka 25 irashize bimaze kurenga kandi ibyo tubivuga tuti aho kugira ngo buzatuma abantu basunike bazajye mu gufata intwaro barwane twari bukwiye kuri ukunda gubuca bugufi nk'uko mugenzi wa Nyisimbi bambe Salim yarabivuze akavati bagakingwa n'urubuga rwa politiki n'ibitekerezo turimo gutanga aho kubitanga twicaye hanga muri Amerika wicaye mu Buraya na mugenzi wacu Salim yicaye muri Afurika y'Epfo tukagira icyo kubitangira mu gihugu ahangana niho hazava umuti nyawo ariko mu gihe bitari byaba s'abaturage bari ukuntu boroherana bari ukuntu bafatanya mu ngorane zabo ndumva n'abantu bose arabo narangiza murakoze bagenzi banyu urakoze bwana Emmanuel reka duhe ijambo bwana bavuga menshi Salim nawe ese hari ibibazo hari umuti hari icyerekezo cy'umuti wundi usibye yo gusimbura ubutegetsi bw'u Rwanda wabona kuri iki kibazo
murakoze. Icyo nakongera ku byo Senga avuze nabikomojeho nuko u Rwanda rwakwemera rukumva n'abandi, rukumva abandi banyarwanda, nakuburiya butegetsi bwa FPR bwemera bukumva n'abandi banyarwanda. U Rwanda si urwabo bonyine, u Rwanda n'urw'abanyarwanda bose. Hari ibibazo rwose bwananiwe kandi abandi banyarwanda bafitiye umuti, nibubahe amahirwe yo gutanga uwo muti, ibibazo bishobora gukemuka. Ibyo rero ubutegetsi buriho ntibubikozwa mu gihe butarabyemera. Nk'uko Senga abivuze, uruhare runini rwose ni ku baturage baturiye imipaka, bagumye kuganira bakabiganiraho, bakumvikana bakumvikisha urundi ruhande ko nta ruhare bafite muri ibyo bibazo, ko nabo babifitemo ingaruka rwose, bakagerageza kuganira bakareba ukuntu bakwirwanaho baganira na bagenzi babo impande zose. Yego ubutegetsi buriho nabwo bufite uburyo buvuga ati abanyarwanda muri kuduteza umutekano muke, ntabwo tuzi umunyarwanda mwiza n'umunyarwanda mubi, mwese muri mugatebuka badushyira mu gatebuka. Ndatanga nk'urugero rwo mu Burundi. Mu Burundi ubu ngubu umubano si mwiza. Uburundi n'u Rwanda birarebana ayingwi. Mu Burundi rero icyitwa umunyarwanda ari umwiza ari n'utazi biri kubera, iyo uhageze bagomba kukwishisha, ntabwo bamenya umunyarwanda mwiza n'utari mwiza, ndetse ushobora no gufunga, wenda bagakurikirana nyuma ugafungwa, ariko byumvikana n'umutekano wabo bari kurwanaho. Ikindi nakongeraho nanone ni uko natwe dufite uruhare, twe turi hanze, amashyaka ya politike ndetse na za sosiyete sivile cyane cyane zikorera hanze, kuko nizo zifite ubwisanzure. Za sosiyete sivile zagombye kujya zikora communication, zikaganira n'izindi sosiyete sivile, zaba zo muri Kongo, zo mu Bugande, zo mu Burundi, za Tanzania. Ibibazo bakabiganiraho, bagafasha abaturage kuva mu karengane bafite, cyane cyane abo baturage baturiye imipaka. Sosiyete sivile zikaganira, nyabuneka mworoherane, murebe ukuntu mwabigenza gutya na gutya. Ndatanga urugero, twe turi hanze higeze kuba igihe abakongomani bararakaye rwose, na n'ubu mu bihugu bimwe na bimwe niko bimeze. Umukongomani mwahura yakumva uri umunyarwanda, umunyarwanda, aba nibo banzi bacu, aba nibo batwica, nibo baduteza ibibazo iwacu. Ukumva kumvikana kandi mwese muri hanze, muri mu buhungiro, ugasanga icyo kintu kirahari rwose ahantu henshi. Hano muri Afurika y'Epfo mbese n'intambara mushobora no kurwana, abajya kunywera nko mu tubare ugasanga bararwanye, ariko tugenda tugerageza kuganira nabo, tukaganira nabo bakabyumva. Nibyo koko murazira ubusa, kuko namwe ikibazo cyabagwire natwe turagisangiye, ahubwo ugasanga dutangiye kuba inshuti, baba bafite ibyo bateganya ibiganiro bakadutumira, tukaba dufite ibiganiro tukabatumira. Numva natwe tubifitemo uruhare, cyane cyane za sosiyete sivile, abahagarariye za community z'abanyarwanda, abahagarariye ba representa ba za community, tukaba dufite ibyo dufite iminsi mikuru, tugatumirana tukaganira, tugasabana, tukagaragaza yuko ibibazo dufite dushizwemo, abanyarwanda bafite bashizwemo n'ubutegetsi bubi buriho muri iki gihe, ko bizageraho bikarangira. Definitely bizarangira, byo ntibigomba kubaho iherezo, bizarangira. Kuko
FPR n'ubutegetsi bwayo bizagera birangire, umubano mwiza wongere ugaruke. Donc natwe nitugira uruhari, abanyapolitike bacu, amashaka yacu ya opposition ntaganire ntandi mashaka ya opposition se cyangwa se n'ubutegetsi buriho muri ibyo bindi bihugu, babumvishe yuko ibibazo bihari byo kurebana ingwe ari ubutegetsi bubi gusa buriho kandi ari ubw'igihe gito buzarangira. Numva arizo nama natanga na za communauté aho turi hose, za communauté z'abanyarwanda zahurira communauté y'abakongomani aho turi hose mu buhungiro, tukiyegerana tukaganira ndetse tukanabishakira umuti aho turi antake communauté z'ibihugu bitandukanye. Icyo rero nabanje nkishimira kuko aho dugiye muri Afrika y'Epfo za communauté hafi ya zose z'abarundi z'abakongomani ndetse n'abagande tubanye neza. Hari n'amarushanwa tujya duhuriramo, dufite ikipe y'imikino y'umupira w'amaguru, tujya tugira za tournoi tugasabana tugakina, urubyiruko rwacu rugakina n'urw'abakongomani, abarundi, abagande, abatanzania n'intambwe. Nituganira gutyo, iyo turi kuganira bigaragaza yuko ibibazo abayobozi bacu badushizemo bitatureba, atari twe indandaro yabyo, kandi ko igihe kizagera bigashira. Numva ari cyo nabivugaho. Murakoze. Nongere mbashimire rwose batumirwa beza, bwana bavuga menshi Salimu aho muri Afrika y'Epfo, nawe Emmanuel Senga aho uri muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ku kiganiro cyiza tugize ikibazo cyerekeranye n'ingaruka ubuyobozi bubi, kuko nyine biri mu myanzuro mwafashe, ubundi nayo ndi kusa n'ubishyira hamwe imbonera hamwe, mwaho mwagaragaje ko ubuyobozi bubi cyane cyane u Rwanda rufite ubu ngubu ari bwo ari bufite ikibazo mu byerekeye ingaruka mbi hagati y'umubano w'ibihugu bituranye, kandi uwo mubano mubi ukagira ingaruka ku mibereho y'imiryango ifite abantu bayo hakurya no hakuno y'umupaka. Rwose ndagira ngo mbashimire cyane bivanye ku mutima ukuntu mwuzuzanyije ku bisubizo mubona. Igisubizo cyo birumvikana cya nyuma muvuga nuko iriya leta idashobora kurangiza ibyo bibazo, ariko ko impinduka zonyine arizo zigomba kuzarangiza kiriya kibazo, kuzagikemura, kimwe nuko kitari kiriho mbere y'uko iriya leta ibaho. Ni ukuvuga ko ninavaho tukagira ubuyobozi bwiza, n'ubundi bizasubira uko byariho mbere, u Rwanda n'imiryango igenderane. Aho rero bigatuma rwose mfatanya umwanzuro mutanze uwo Salimu nawe Emmanuel mutanze, aho Salimu avuze neza rwose ko hagati aho ngaho nubwo ikibazo nyine kitarabonerwa umuti, ariko ko kubw'inyungu z'imiryango hari hakwiye gukorwa ibikorwa byihariye byo gutuma imiryango ni ukuvuga za communauté z'abanyarwanda n'izo muri Kongo zitita, ngarutse ku cyo Emmanuel yavuze, zitita ku myitwarire y'ubuyobozi bwabo, ahubwo zo zikajya zunganirana, zifashanya, ntibaregane, ntibagirane nabi, bakumva ko bagomba kwitandukanya n'imyitwarire y'abayobozi babo. Noneho societe civile nk'uko Salima bivuze, n'abandi bantu cyane cyane societe civile ikabishyiramo uruhari rukomeye kugira ngo ikore kampanye
iyo kumvisha abo baba ari bene wacu bari hakurya mu bihugu duturanye, baba ari na bene wacu batuye mu Rwanda, tukajya tubumvisha ko bagombye kwirinda gukurikiza imico mibi n'imyitwarire mibi n'imyifatire mibi y'ubuyobozi, ahubwo bakabana nk'abavandimwe nk'uko byari bimeze, ntibakurikize nyine ibyo ubuyobozi bubigisha. Icyo ni ikintu ni inama rwose ikomeye, inama twebwe muri societe civile nkatwe muri CCSR dushyira imbere, twumva uburemere bwayo bw'iyo nama rwose mutugiriye, kandi tukaba tuyumva kandi tuyishimangira, tukomeza kuyishimangira. Ni no muri urwo rugero, ni no muri urwo rwego ni radio iriho, ni muri urwo rwego iyi radio yakozwe. Ubu ngubu hari ibiganiro bishaka kuzatangira mu minsi itaha byo mu ndimi z'abaturanyi. Hari imishyano turi gukora dutegura ibiganiro bizajya bibaho mu Giswahili. Muzi ko ibihugu byinshi byo muri karere byumva Igiswahili. Ni muri urwo rwego kugira ngo tuzaye twumvisha abagenzi bacu yuko bo badakwiye kwitandukanya n'abandi bari mu gihugu cy'u Rwanda, kuko bose ari abavandimwe. Hari n'ibindi biganiro dutegura byo kuzaza dukora mu Gifaransa ndetse no mu Cyongereza n'ibidukundira, kuko byose bisaba kubona abatwunganira bakabidufashamo. Twebwe no societe civile rwose urakoze kutwibutsa iyo nama Bwana Salim. Twebwe icyo kintu turakizi, tugifashe mu maboko, tugishyiramo imbaraga. Ni radio idusaba imbaraga nyinshi kuyikora no urumva ko dushaka no kuyigeza ibitekerezo byabo kuri za societe civile duturanye, z'ibihugu duturanye ndetse n'abaturage. Urumva rero nta mpamvu rwose nta gushimira kuba iki gitekerezo cyiza, kandi ngushimira no kuba wabanye natwe muri iki kiganiro. Nizera yuko mu gihe cyose hazaba hari impamvu yo kugira ngo tuganire kuri ibi bibazo cyangwa n'ibindi byose, watwunguraho ibitekerezo nk'uko waduhaye ibitekerezo byiza, ko utazashidikanya kugaruka hano kuri radio Urumuri. Nkaba rero ndangije Emmanuel Salim rwose mbashimira, mbifuriza gukomeza kugira umwaka wa 2019 neza aho iwanyu, tukazabonana ubutaha. Namwe inshuti muteze amatwi radio Urumuri, nkaba rero mbasezeyeho kuko amasaha yo gusoza ibiganiro byacu ageze. Mbasarikira kuzabana natwe ejo saa moya z'isaya Buruseli nk'uko bisanzwe, nk'uko mubimenyereye. Mwese kandi mugire ijoro ryiza, mugire n'amanywa cyangwa se navuga no kugubwa neza mu bihe muza murimo, cyane cyane nko muri Amerika mutarimo yagera ku mugoroba. Nkaba mbifurije rero kugubwa neza kuri radio Urumuri. Murakoze, mugira amahoro y'Imana. Murakoze cyane. Murakoze cyane. Uvandimwe wanyubara ijoro, urahura cyakomaho, natwirongaho turanga, uretse ko tutazagakuruka. Uzagira ugaruka ubarira, twese uko turi turagukumbuye. Wagiye uvuga ko ugiye gukama, none imyaka isaze 30, i Buganda niyo haba heza hateye, rwose nta gihugu cyaruta u Rwanda. I Buganda niyo haba heza hateye, rwose nta gihugu cyaruta u Rwanda.
basuko turi turagukunda wasize turi bitambambuka none ubu twese turubatse wasize turi bitambambuka none ubu twese turubatse Rwanda rwabonye ubwigenge ubu ni igihugu cy'amahoro bakuru bawe barujukuruje ntiwabamenye imbinuruye bakuru bawe barujukuruje ntiwabamenye imbinuruye aherutse kuzinkuri tubwira ko ngwiyubaha wahaye intambara abantu ngo bakwiye imishwaro wowe sawo yaragusize nibasukire hubara ijoro bose twandikire dushire intimba nibasukire hubara ijoro watwandikiye tugashira intimba uzagira ugaruka ijoro basuko turi turagukumbuye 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 twakomeje kwizera yuko wazagaruka